turi mu masaha y'igitondo. Carole aba yicaye ku meza ari gufata amafunguro ya mu gitondo. Amaha ni mushuti we, araza rero amaze kwitegura maze agahita amubwira ati ko ndeba ukicaye kandi rwose mbona amasaha yagiye ndi hafi gukerererwa. Carole ati urabizi nyine njyewe rwose iyo igifu kiri kumbwira ko hari icyo gishaka ko ngishyiramo ntabwo rwose ibyo bintu nabitesha agaciro, ngomba nyine kubanza ngafata amafunguro. Wowe se ntabwo waza tugasangira? Amaha ati hoya rwose ariko nta kibazo, bikore vuba ubundi tugende. Carole rero ahita abwira Amaha ati musaza wanjye ari hafi kuza. Amaha ati musaza wawe nde harya? Carole ati Desi ariko si uyu munsi. Amaha ati ni byiza nta kibazo. Carole ati ni byiza gusa ko niba wagira ngo nta kintu bikubwiye. Amaha ati wagira ngo se bimbwira iki? Carole ati musaza wanjye nyine ni célibataire, arakuze, ni mwiza kandi rwose afite byose, afite akazi kandi yiteguye no kuba yakora ubukwe. Ubwo se nta kintu wumvamo? Amaha ahita aseka maze agahita abwira Carole ati ubwo se wagira ngo numvemo iki? Nabyumvise nyine ko ari umusore nyine kandi ari mwiza kandi yiteguye gukora ubukwe, nabyumvise byose. Carole ati nyine ndashaka kukubwira yuko wowe nawe mwakora couple nziza, ukareka uriya musore wawe uri kugutesha umutwe anywa ibiyobyabwenge yirirwa akutesha umutwe gusa. Amaha ahita amubwira ati hoya ibyo ntabwo byashoboka, ubwo se umusore ntaranabona, tutaranavugana, oya rwose rekera aho kurota, ibyo ngibyo rwose ntabwo byashoboka. Ku mugoroba rero bava ku kazi, habanza nyine gutaha. Carole agera mu rugo agasanga Desi yaje, ahita amuhobera ati ariko bro waranyanze ni ukuri, urabona ukuntu utaberutse kudusura. Desi ati wowe se kubera icyo utajya uza kunsura, uzi ko utajya ukandagira mu rugo rwanjye? Carole ati nanga rwose kuhaza kubera uriya mukobwa, ntabwo uriya mukobwa mwiyumvamo rwose habe na gatoya. Desi ati nyine uriya mukobwa se ni sheri wanjye, nyine ugomba kugerageza ukamwiyumvamo. Carole ati ntabwo bishoboka. Amaha rero ahita yinjira maze Carole agahita abwira Amaha ati rero uyu ni musaza wanjye Desi nakubwiraga. Ahita kandi abwira musaza we ati uyu rero ni Amaha, ni umushuti wanjye nyine niwe mpora nkubwira. Bahita rero bahoberana maze uyu musore akabwira Amaha ati nishimiye kukumenya. Amaha nawe ati nanjye nuko, ubyumve ko rwose nari nkuzi mu magambo ntarakubona, gusa uko yambwiraga rwose ndabona ari byo. Yarambwiye nyine ngo uri umusore mwiza, nanjye niko mpise mbibona. Desi ahita aseka ati hoya rega mushiki wanjye arakabya, uzi mushiki wanjye ariko mvuga arakabya cyane. Carole rero ahita ababwira ati hari utuntu ngiye kuba nkora mu gikoni, ni mube mwibwirana nyine neza birambuye maze mumenyane. Ahita rero yigendera, biba ari uburyo nyine bwo kubareka kugira ngo bivuganire bombi. Amaha rero ahita abwira Desi ati mushiki wawe yarambwiye nyine, yambwiye ko rwose uri umushoramari kandi ukomeye. Desi ati yego ndi umushoramari, ariko nanone ndi umushoramari nyine uciriritse, ntabwo nkomeye nk'uko aba bivuga. Desi ahita abaza Amaha ati nawe ariko bambwiye nyine ko uri mushya muri uyu mujyi, kubera iki nyine wawujemo? Amaha ati numvaga nyine nshaka guhindura miriye, numvaga nyine nshaka gufata undi mwuka utari uwo nari nsanzwe ndiho numva nyine. Desi ati ubwo se koko urumva waba ushaka guhindura miriye no gufata umwuka mwiza maze ukaza mu mujyi nk'uyu utuwe cyane gutya, nta mwuka mwiza rwose wahakura? Amaha ati urebye nyine hari ibintu byinshi byanzanye, ariko nyine sinabikubwira aka kanya byose ngo birangire. Telefone rero ya Amaha ihita isona maze agahita abwira Desi ati mbabarira rwose nitabiye telefone. Ahita rero ajya mu cyumba agenda yitaba ati mama ariko se rwose ngo umusore aba nshakaho iki? Mwihorere rwose kandi ntuzamubwire aho nagiye,
kubera ko n'ubundi urabizi niwe nagiye mpunga. Mama we ati hoya gute se wahunga uriya musore ntabwo ukimuvugisha ngo ntukitaba telefone ye ngo ikindi kandi ngo nta nubwo ngo ukisubiza na message ze. Amaha ati mama ndakwinginze rwose jya kure y'uwo musore, uwo musore ntabwo ari mwiza habe na gatoya kandi rwose ni umugizi wa nabi. Mama we ahita ahereza telefone uyu musore nyine baba banicaranye. Amaha yatungurwa no kumva izina rwose ijwi ry'uyu musore amuvugisha, maze agahita avuga ati wari uri kumwe na mama ariko ubundi uranshakaho iki? Umuryango wanjye rwose urawushakaho iki? Nta soni uririrwa unywa ibiyobyabwenge, rwose namenye yuko njye nawe tudakwiranye, ntabwo rero ngukeneye. Uyu musore uba witwa Mike ahita abwira Amaha ati ariko njyewe ndagukunda. Amaha ati ariko Mike, mu nteruro nakubwiye ko rwose ibyanjye nawe byarangiye, hari agace na kamwe katumvikana ngo basi nkagusobanurire. Ibyanjye nawe byarangiye reka mbigusubiriremo, ntabwo rwose nkigukunda, ahubwo mpereza telefone mama nshaka kuvugana nawe. Ahita rero ahereza telefone mama wa Amaha, maze Amaha akabwira mama we ati rwose mama ndakwinginze ntuzongere kumbwira rwose kuri uwo musore, ikindi kandi ndeka nkureke tuzavugana ubutaha, ndumva tutakumvikana habe na gatoya, ariko nanone uramenye rwose ugendere kure y'uwo musore ntabwo ari umuntu mwiza. Kahole ahita aza maze agasanga nyine Amaha yagiye, abaza rero Desi ati Amaha ari he? Desi ati hari telefone nyine agiye kwitaba agiye mu cyumba. Kahole ahita amwicara iruhande ati none se bro mbwira wamubonye ute? Desi ati nta kibazo, nabonye nyine ari umukobwa mwiza rwose. Kahole ati none se wamukunze? Desi ati nagombaga se kumukunda. Kahole ati ariko Desi nawe rwose wikwijijisha, witangira rwose kwirengagiza ibintu uzi, ereka ugomba gushaka undi musheri, uriya mukobwa rwose ukarekana nawe, kandi rwose urabona yuko couple yawe ndetse na Amaha yabijyanye yabiberanye. Desi rero ahita areba Kahole ati ariko uwo mwanzuro ntabwo ari ugomba kumfatira, uwo ni umwanzuro ngomba kwifatira jyewe nkanihitiramo nyine umukobwa twakundana. Kahole ati ndabizi nyine ariko rwose nawe gerageza ushyiremo agatege. Desi ahita amubwira atumva reka duhindure sije, ahubwo nyibwirira ni ibiki uri kurya cyangwa ni ibiki uri kwisiga ko niba uri kuba mwiza cyane. Kahole ahita aseka ati iyo utaba musaza wanjye nari kugira ngo rwose utangiye kuntereta. Bose bahita baseka maze Amaha akaba araje, ahita rero aza akicara maze bose bagatangira nyine kuganira ibiganiro bisanzwe. Umunsi wakurikiye rero Kahole ajya kureba Desi, agerayo rero agahita asanga ni Melissa uhari. Melissa rero amufungurira maze agahita atangira kumusomera ati urajya hehe se? Musaza wawe ntawe uri hano, subirayo rero rwose. Kahole ati nkabibona rwose, niyo mpamvu hano hari umwanda harajagaraye, ariko ubundi wowe uri umukobwa nyabaki udashobora no kubona ko imbere y'umuryango we hari umwanda, wajya ukora amasuku koko. Melissa rero ahita atangira nyine guhagarara mu muryango atumva ntabwo uri bwinjire kubera ko rwose aha ni mu rugo rw'umugabo wanjye. Kahole ati ariko iyi nzu ni iya musaza wanjye, uzi ko rwose uba wigize nkaho batanze inkwano, ntabwo barakwambika impeta, ikindi kandi nta nubwo turatanga inkwano, cyane cyane ko rero no muri famiye yacu tudakunda abakobwa b'imico mibi nkawe. Ndabona rwose ahubwo uzagumirwa wowe kuko musaza wanjye rwose ntabwo yakwambika impeta. Melissa rero ahita atangira akizunguza atumva ati buretse ubu ushobora kongera kugukubita nka cya gihe nka wa munsi washize mwarangiza mukavuga ngo ndi umukobwa mubi. Kahole ati n'ubundi ndi umukobwa mubi wabyivugiye, ariko rwose ntabwo wankoraho. Melissa ati ubundi se wowe uri kumbwira gutyo urabona utagiye gusazira iwanyu? Hari impeta ufite, hari umusheri ufite, nta n'uwo wabona nyine kuko nawe ugira umutima mubi.
Kahore ahita amubwira ati ngewe impamvu ntamubona nuko rwose ntawe nshaka, kandi ikindi ntabwo njya nihoma ku bagabo nkawe, urabona ukuntu wihomye kuri musaza wanjye. Kahore ahita ashaka kwinjira, maze uyu mukobwa akamubwira ati inzu ntayo uri bwinjiremo. Kahore ahita amusunika maze agahita yinjira. Umunsi wakurikiye rero mu masaha y'umugoroba, Desi araza akaza nyine kwaba Kahore, asanga rero Amaha yicaye muri salo, maze bakicarana bakaganira, bagatangira kurebana filime nyine rwose ibiganiro bikaryoha, baba bamaze kumenyerana noneho kandi bafite n'ibyo kuvugana. Kahore rero ava mu cyumba maze agasanga basetse bapfuye, bishimye rwose, urabona bahuje urugwiro, maze agahita ababwira ati ndabona rwose mwishimye mwanezerewe njyewe ntahari. Ahita rero abaza Desi ati none se bro, wari uje kureba filime hano ko utari wambwiye kuri buze, nkaba rwose ntari nakwiteguye, wari uje kureba filime hano? Desi ati none se hano ni muri sale ya sinema? Ati rwose ntabwo aricyo cyari kinzanye. Kahore ati mbwira rero wari usanywe n'iki? Desi ati umva, ndabona rwose wamvumbuye nubwo numvaga ntari bubikubwire, ariko Melissa nyine yantesheje umutwe, maze mpitamo kwizira kugira ngo nduhuke, kugira ngo rwose mbe mucitse. Amaha rero ahita abaza ati none se Melissa ninde? Maze Desi yajya kuvuga ati ni umusheri wanjye. Kahore agahita amuca mu ijambo ati ni imbwa nyine, ati ni imbwa babana yatoraguye nyine mu muhanda maze ayizana mu rugo, ati rero yirirwa imutesha umutwe. Maze Desi ati ariko ubwo uzi yuko uri kuvuga kopine wanjye? Kahore arongera agahita amuca mu ijambo ati ariko se ngiye ndi kukubaza, kubera ko iriya mbwa mubana nyine mumaranye igihe mwamenyeranye, usigaye wumva ari inshuti yawe cyane? Desi rero aba yayobewe ibyo ari byo, biba byamucanze rwose ibintu Kahore ari kuvuga. Amaha ahita avuga ati none se iyo mbwa yawe ariko wagira ngo urayikunda cyane? Kahore atarayikunda ati kandi rwose ngewe nanga imbwa. Amaha nawe ati nanjye nuko ndazanga rwose. Kahore ati mba nirirwa amubwira ngo azayirukane iyo mbwa igende, kuko n'ubundi yitoraguye mu nzira kandi mutesha umutwe, ariko ntabwo abyumva. Desi rero rwose biramuyobera maze agaceceka, kuko abajya kuvuga nyine Kahore agahita amuca mu ijambo. Birangira rero rwose Amaha atamenye yuko uwo muntu bavugaga nyine ari sheri wa Desi. Desi rero arataha, maze yagera ku rugi agasanga ntabwo rufunze, arinjira. Akigera muri salo akumirwa, amakanzu ya Melissa aba ari aho muri salo, imyenda yabo yose ijugunyanze hasi. Ahita rero yumva umujinya umwishe, maze akiruka ajya mu cyumba gushakayo Melissa. Ahita asanga rwose Melissa yigendeye kare, aramuhamagara rero kuri telefone. Melissa ati sheri, urihangana rero umushuti wanjye yampamagaye, ahita ajya kuntembereza, ubu rwose twisohokeye. Desi ati nta soni, urasohoka ugasiga inzu yanjye irangaye, noneho cyakorwa ukuntu wasize hano muri salo hameze, wagira ngo haba abasazi neza neza nabo rwose barenze umwe. Melissa ati ariko se sheri, ubwo urumva ibyo birenze? Nta kirenze kirimo rwose, wose ntiwabikuraho, ihangane nyine, ihangane rwose, reka utanyicira umugoroba. Desi rero arababara, ariko nyine nta yandi mahitamo aba afite, ahita akupa telefone kuko aba yumva ashobora kuza kuvuga ibindi bintu bibi. Areba iyi salo rero ukuntu imeze, maze rwose umujinya ukamwica, ahita atangira no kwegeranya ibintu byose biba bihari. Haba hari amasahani, hari ibirahure, hari imyenda, mbese buri kintu cyose kiba mu nzu kiba rwose kihafite sampo muri salo. Hashira iminsi rero, maze mama wa Desi aramuhamagara ati umuhungu wanjye ndagushaka cyane. Desi rero ajya kumwitaba, aragenda. Akimara kwicara, mama akamubwira ati mwana wanjye, ibintu rwose nagushakiraga birihutirwa cyane, ndakwinginze rwose rekana n'uriya mukobwa, kubera yuko nta mugisha nzigera mbaha, kandi rwose nta n'amahirwe ufite mu gukundana n'uriya mukobwa. Desi ati ariko se mama,
upfa iki rwose na sheri wanjye na mushiki wanjye nuko ahora rwose twivangira mu buzima, kuki mwese muri kunyivangira mu rukundo? Ikindi kandi uriya mukobwa ntabwo umuzi cyane, si inshuro imwe wamubonye gusa. Mama wa Desi ati inshuro imwe irahagije kugira ngo rwose umubyeyi amenye niba uwo mukobwa ari umukobwa muzima cyangwa atari muzima. Ni ukuri uriya mukobwa rwose ntakwiye kuba mama w'abana bawe, kuko rwose nta muco n'umwe yabatoza. Desi ati none se ubundi mama uragira ngo nkore iki? Nyine ikintu nshaka kukubwira ni uko burya mu nyanja nyine haba harimo amafi menshi, kubera iki se utakongera ukajya kuroba iyindi fi? Desi ati nta mwanya mfite rwose wo kongera gusubira kuroba. Mama we ati niba nta mwanya ufite nta kibazo nakugirayo nkakurobera, kandi rwose nakuzanira ifi nziza. Desi atamubwira ati umva mama, mbabara afite ibintu byinshi byo gukora n'ibintu byinshi byo gutekereza, reka rwose nigendere. Mama we atumva rero nkubwire, none nuko gufata icyemezo nzakigufatira rwose ningaruka iwawe, kuko mu minsi mikeya nzaza ngasanga uriya mukobwa agihari, nzahita ngukorera ibyakunaniye ntugire ikibazo. Desi rero ahita amubwira ati wowe rwose na mushiki wanjye ntabwo nzi ikintu mupfa na Melissa. Ahita amusezera maze agahita agenda, ariko rwose batumvikanye. Mama we rero asigara ari kumubwira Desi nyine ari kurenga, atumva atubitekerezaho kandi ufata umwanzuro, njye ibintu ndi kukubwira ndakomeje. Umunsi wakurikiye rero Desi ajya muri resitora aba akunda kuriramo, aba ari gusohokamo rero maze agahita ahura na Amaha. Ahita amusuhuza ati Amaha umeze neza, uracyari mwiza rwose nk'ibisanzwe, ariko uhora ukeye, ni ukuri uzi ko buri gihe ntajya nkumenyera, uko nkubonye mba mbona rwose wabaye mushya. Amaha ahita aseka cyane ati ariko nawe uri bogari nk'ibisanzwe nyine, ikindi kandi uba wambaye neza, wiyitaho, nkunda rwose ukuntu ugira isuku. Bose rero bahita babiseka maze bagakubitana mu kiganza. Desi ahita abaza Amaha ati waruje gufata amafunguro hano? Amaha ati hoya, ahubwo nari nje nyine kugura ibyo ntahana kugira ngo dusangire na Kahole, kubera ko twananiwe guteka. Amaha kandi ahita abaza Desi ati none se wowe nawe waruje gufata amafunguro hano? Desi ati cyane, ni naho rwose nsanzwe nyafatira, iyi resitora rwose niyo yanjye ubundi. Amaha ahita amubwira ati rwose natwe iyo dukeneye kurya nyine ibyo kurya tutatetse ni aha ngaha tubikura, kuko rwose nkunda ibyo kurya byaho. Desi ati ngewe nyine narabimenyereye, none se ko ntazi guteka, buri gihe nyine ngomba kurya muri resitora. Amaha ahita amubwira ati none se kubera iki buri munsi ugomba kujya muri resitora, nyamara rwose twebwe kenshi turateka, wajya uza mu rugo tugasangira ko tuba twatetse. Desi ati nibyo se koko? Amaha ati cyane. Desi ati nzajya nza, noneho nzajya rwose njya muri resitora gakeya, ubundi nzajya niyizira iwanjye tunisangirire, mwantera peti. Amaha abakigera mu rugo maze izi nkuru agahita azibwira Kahole ati Desi agiye muri resitora. Bahita rero nyine babivugaho, bakamuganiraho, ubundi bagahita bafata amafunguro. Umunsi rero wakurikiye Desi ahamagara Amaha akamubwira ati rero ni wowe rwose wanyemereye ko nazajya nza tugasangira uyu munsi ku mugoroba, rwose ndafata amafunguro iwanyu. Amaha aramubwira ati cyane rwose kandi ndabyishimiye. Ahita rero ajya mu gikoni agategura nyine bidasanzwe ibyo kurya byiza rwose, agategura ibyo kunywa, agategura amadeseri ndetse n'amasalade byose. Ategura ameza nyine nk'umuntu ufite abashyitsi. Kahole rero areba aya meza maze akamubwira ati ibi bintu ko bidasanzwe, ko niba rwose wateguye kandi ukanategura ntuteguriye umubare urenze twebwe babiri, ufite umushyitsi? Amaha ati cyane ndamufite, hari umushyitsi rwose uri buze tugasangira. Kahole ati ariko uwo mushyitsi rwose ashobora kuba ari uw'imena. Ati none se ubundi ninde kutambwiye? Amaha ati nta mpamvu yo kukubwira, uraza kumubona. Kahole ati ndategereje, gusa rwose mfite amatsiko, uyu mushyitsi ashobora kuba akomeye. Ukuntu watetse ugateka ibintu byose, n'ukuntu ubundi ugira ubunebwe ugateka ibintu bimwe ibindi ukabyihorera. Amaha ati nyine nagombaga guteka noneho nitonze.
baba bakiri kuvuga ibyo rero maze umuntu agahita akomanga, Amaha ahita abwira Kahole ati tegure rero umushyitsi araje nyine ugiye kumubona. Arafungura maze agahita ahoberana na Desi ati ni karibu rwose twamaze no gutegura ameza. Kahole ahita avuga ati ntimumbwire ko rwose ari musaza wanjye watumye utegura bingana gutya. Amaha ati niwe nyine, reka ni umuntu w'icyubahiro, niwe rwose watumye ntegura gutya. Kahole ahita avuga ati wawu, ati cyakoze rwose ndabikunda, ndabona mubanye pe ndabikunze. Ariko Desi rero rwose ubu nashonje cyane ahita abaza Amaha ati none se umwuka w'ibiryo rwose uranyishe neza neza, ndicara hehe? Nyereka intebe nicaraho. Bahita rero bamwereka intebe ari kwicaraho nyine kuri aya meza, maze agahita yicara bagahita bamuseriva agatangira gufata amafunguro. Rero arya avuga ngo mbega ibyo kurya biryoshye, akomeza avuga ngo maze Kahole ati none se nkubaze, kuri gukomeza uvuga gutyo aho kugira ngo unatuvugishe bimeze bite? Desi ati urabona ntabasha kuvuga koko, ibi byo kurya biraryoshye cyane. Kahole ahita amubwira ati urabyumva rero nawe, urumva rwose ukuntu Amaha ari umukobwa mwiza uzi gukora ibintu byose, ati noneho azi guteka. Amaha iyo yagiye mu gikoni umva nanjye rwose mba nzi neza ko ndi burye neza. Amaha ariko nawe ntugakabye. Desi ati ni Amaha wabiteguye byose? Kahole ati cyane. Desi rero ahita amubwira ati Amaha wakoze rwose kandi biraryoshye cyane ubyumve. Bafata rero amafunguro rwose bari kuganira, gusa nyine Kahole aba yishimye ko aba bombi noneho baba basigaye bihuza. Gusa nyine Kahole ntabwo rwose yiburira mu gushyiramo umunyu muri iyi couple. Aba ari kuvuga ati cyakoze rwose iyo nza kuba nk'umusore, Amaha yari kuba rwose ari amahitamo meza cyane, nari kumuhitamo nkamugira umugore kubera ko nyine mbona ari umukobwa mwiza cyane. Gusa nyine nabihombeyemo, ntabwo nyine nabaye umusore. Aba ari kuvuga ibi rero kugira ngo rwose agire akantu nyine yumvisha musaza we nawe yumve ko agomba gufata iya mbere, kandi rwose uyu mukobwa atagomba kumucika uko byagenda kose. Hashira iminsi rero Kahole abwira Amaha ati ngwino mperekeze maze tujye gusura Desi. Bagiyeyo rero bakomanga, Melissa agahita aza nyine ahita ahagarara mu muryango maze agafata ku nkuta zombi ati ntabwo muri bwinjire. Ati ubundi se uwo nguwo noneho uzanye ninde? Amaha ati nitwa Amaha. Melissa ati Amaha indese? Ati nk'urugero nkanjye nitwa Melissa, ndi inshuti ya ndi umukopine wa Desi. Abakivuga atyo maze Amaha agaseka ahita yibuka yuko bamubwiye ko Melissa ari imbwa batoraguye ku muhanda. Araseka noneho akenda gupfa, araseka kumucecekesha bikananirana. Ahita rero yongera akeguka maze agahita amubwira ati nibyo ngibyo mbese wabazaga? Ati nanjye nyine nitwa Amaha, ati ndi inshuti cyane ya Kahole, ariko n'ubundi aba akiri guseka. Ati rero ntabwo muri bwinjire kubera yuko ati Desi ntawe uhari. Kahole ahita afata akaboko Amaha ati iyi ngwino twigendere, uyu nguyu mwihorere aba ari aho avuga gusa. Bahita rero binjirira mu nzu. Desi rero araza maze bagatangira kuganira nyine nk'ibisanzwe. Kahole aba ari kugenda nyine ashyiramo umunyu kubera ko rwose aba yifuza yuko Desi atangira gukunda Amaha. Barataha rero maze bagera mu rugo, Amaha akabaza Kahole ati ariko se buriya uba ubona udakabya, uba ubona rwose utari gukabya kunsunikira kuri Desi? Urase we ntazabona ko rwose uri gukora ibishoboka byose kugira ngo ambone maze ankunde? Mba mbona uri nko kumunyereka kugira ngo rwose ambone. Kahole ati cyane rwose, reka ndifuza yuko umusaza wanjye yabona umuntu bakundana kandi rwose umukwiriye maze akarekana na Melissa. Melissa rega ni umusazi, nifuza ko rwose batandukana. Amaha ariko nta muntu n'ukuri ujya uforosa urukundo, ubu reka gushyiramo imbaraga nyinshi, ibintu by'urukundo birikora.
uri kubishyiramo imbaraga nyinshi rwose ugakabya. Kahore ati uzi se ikibazo, ndagukunda cyane kandi na musaza wanjye ndamukunda cyane, rero mba mbona muramutse nyine muri kumwe byaba ari ibintu byiza cyane. Wowe nyine ntabwo rwose wabyumva, njyewe ariko mba numva rwose muri kuntindira. Hashira iminsi rero maze Amaha akajya gusura Desi ari wenyine yijyanye, asanga Desi yicaye muri salo, arakomanga nyine Desi akajya kumufungurira. Abakimubona ati wawu, mbega ukuntu wambaye neza, gusa nyine urantunguye, ntabwo nari nzi ko uri buze, kuki utambwiye ngo basi nkore n'amasuku hano muri salo? Amaha ahita amubwira ati oya nta kibazo, ko tumenyeranye se rwose uko nasanga hameze kose nta kibazo. Melissa rero aba ari kuva mu cyumba maze agikubita amaso uyu mukobwa ahita aza yarakaye ati ibi ni ibiki mbona? Melissa rero Amaha ajya kumusuhuza maze Melissa agahita amubwira ati umva, nta jambo na rimwe nshaka kuvuga, ndi kubaza sheri wanjye. Desi rero amubwira ati twabonye umushyitsi, ahubwo nyine mfasha tumwakire. Melissa ati njyewe umwakira? Ati nta soni usigaye uzana abakobwa mu nzu yanjye. Desi ahita amubwira ati umva, okay nta kibazo, reka rwose mwiyakirire, aho gusubira mu byo wari urimo ngaho igendera igire mu cyumba. Ihute, ababikoresha nyine n'ikiganza amwereka ati genda asubira mu cyumba, ndamwifasha kumwakira. Ahita rero abwira Amaha ati reka ahubwo nkuzanire icyo kunywa. Uyu mukobwa rero ahita yivumbura n'ubundi akikubita maze agahita asubira mu cyumba agenda ahonda inkweto nyine, banza bashaka hari no kumusakuriza simbizi. Desi rero aragaruka maze rwose bakaganira kandi baba basigaye rwose bahuza cyane. Amaha rero amara gutaha maze Melissa na Desi bagasigara batongana. Melissa ati usigaye unyubahuka ku buryo uzana n'abakobwa mu nzu yanjye? Desi ati ahubwo ni wowe untesha agaciro imbere y'abashyitsi, ni gute utanyubaha? Melissa rero ahita atangira akiterera hejuru ati ubundi wowe na mushiki wawe rwose ntabwo nzi ikintu munshakaho, kandi ni mushiki wawe rwose waguhuje n'uriya mukobwa. Ati ariko nta kibazo, mushiki wawe rwose nawe azasaza ari umuseribateri, nta mugabo azigera abona, azasaza rwose nka mama wawe. Abakivuga ibi ngibi maze Desi atabitekereje agahita amukubita urushyi rwiza atumva nkubwire ntuzongere gushyira mushiki wanjye na mama wanjye mu kiganiro icyo ari cyo cyose cyanjye nawe. Ndumva rwose maze kukurambirwa, ndabona ibyanjye nawe rwose simbizi, sinzi aho bigana. Ahita arakara cyane rero maze agahita afata telefone ye agahita abwira kandi Melissa ati uzibeshye rwose wongere kuvuga amagambo ameze gutya imbere yanjye. Ahita yigendera kuko rwose uyu mukobwa ntabwo aba ajya amuha amahoro na rimwe. Umunsi wakurikiye rero aba ari mu masaha y'ijoro. Desi ahamagara Amaha akamubwira ati wiriwe neza? Amaha ati cyane. Ati ntabwo se bikuderanje kuba muhamagaye natinze? Amaha ati nta kibazo, wajya umpamagara rwose igihe cyose ushakiye. Desi ati numvaga nyine nshaka kukuvugisha. Amaha ati nta kibazo rwose ndahari. Amaha rero ahita abaza Desi ati none se wafashe amafunguro ya nijoro? Desi ati ubu turi kuvugana nyine ndi kuyafata, ndi gufata nyine akarahure ka champagne. Amaha ati hoya, ntumbwire ko rwose icyo kirahure ari cyo ugiye kurarira, nta byo kurya bihari. Desi ati ntuse sinakubwiye ko ntazi guteka? Amaha ati none se sheri wawe Melissa ntabwo yagutekera? Desi ahita amubwira ati ati kuri iyo sije bwo, ati reka tubyihorere twivugire ibindi rwose, ntabwo aba ashaka no kumva sije ya Melissa. Amaha rero ahita amubwira ati gusa nyine mu gitondo rwose ndabyuka ngutegurira amafunguro maze nyakuzanire, hari ikibazo? Desi ati hoya, naba nkugoye kandi ntabwo mbishaka. Amaha ati hoya nta kibazo, ndabigutegurira bitandukanye mbikuzanira ubishyire muri frigo, hanyuma rwose nibura uzajya ubishyushya. Desi ati ahubwo uzi se ikintu cyanshimisha, uramutse uje maze ukanyigisha guteka, bityo nyine ubutaha nanjye najya mbyikorera. Amaha ati ahubwo icyo gitekerezo ni cyiza cyane, ejo rwose nzaza nta kibazo.
Desi ahita aseka ati yego se urabyemeye, urabyemeye uzaza maze unyigishe? Amaha ati cyane, n'ukuntu rwose icyo gitekerezo numvise ahubwo ari cyiza cyane. Desi ahita yishima maze Amaha agahita amubwira ati ahubwo uraraharyana, naheje rwose nzaza maze dufatanye guteka. Bava rero kuri telefone, ariko uruhande rwa Amaha asigara ari guseka, ariko uruhande rwa Desi nawe ahita afata ya telefone maze akayirambika mu gituza, bigaragara rwose nk'aho aba yishimye anashimishijwe n'umuntu bamaze kuvugana. Buracya rero maze Amaha akajya kwa Desi, agerayo rero maze agakomanga nk'ibisanzwe. Melissa rwose ahora muri salo, aba yicaye ari kwirebera amasakoshi ngo azagura, ngo niyo rwose azatwara ku munsi we w'ubukwe. Yumva rero umuntu akomanze maze akajya kureba, ahita asanga ari Amaha. Amaha ahita yinjira, aba afite nyine envelope mu ntoki irimo ibintu nyine aba avuye guhaha. Ahita rero abwira Melissa ati nari mfitanye gahunda na Desi. Melissa ati wowe n'umugabo wanjye mwari mufitanye gahunda? Amaha ati yego twari dufitanye gahunda. Abakibivuga rero maze Desi akaba avuye mu cyumba ati wahageze? Amaha ati yego nahageze, ariko rwose mbabarire natinze. Desi ati hoya nta kibazo, mwarimu nyine aba afite uburenganzira rwose bwo kugera ku ishuri yakererewe, nta kibazo. Ahita rero amwakira iyi ambaraje aba afite maze akamufata ku rutugu, bagahita bigendera nyine bajya mu gikoni bataho reka tujye gutangira amasomo. Desi ati nizere ko rwose utananiwe. Amaha ati nta kibazo rwose meze neza. Melissa rero none ahita arakara ati none se nyuma yo kuzana abakobwa usigaye ubajyana no mu gikoni cyanjye? Desi rwose aramwihorera, aba yigize nk'aho uyu mukobwa adahari. Bajya mu gikoni rero bagategura nyine amafunguro maze bagatangira guteka. Desi rero abwira Amaha ati ntakubeshye isomo ry'uyu munsi rwose narikunze kandi hari byinshi naryigiyemo. Amaha ahita amubwira ati ni byiza cyane, ati none se hari ibyo wafashe ku buryo wazarisubiramo wenyine? Desi ati kurisubiramo njyenyine ntabwo nabishobora, kandi nyamara mu by'ukuri nkeka ko rwose Desi nta kintu na kimwe aba yumvise, kubera yuko Amaha aba yakomeje guteka anategura, Desi amwirebera mu maso gusa, ntabwo aba yigeze areba rwose no ku byo bari guteka. Bamara rero kubitunganya nyine maze Amaha akabwira Desi ati dutegereze iminota 5 biraba rwose bibonetse. Bahagarara rero bari kuganira maze Amaha akabwira Desi ati ntugire ikibazo, uzagenda nyine ubifata buhoro buhoro. Desi ati none se ushatse kumbwira yuko amasomo azakomezana nyuma y'uyu munsi? Amaha ati cyane, ariko nunyishyura? Desi ati nta kibazo, mbwira rwose ikiguzi nzakwishyura maze ujye uza kunyigisha. Ubwo ariko noneho abivuga yamwegera ari kumureba cyane rwose, ubona mu maso yabo hegeranye. Amaha rero aceceka gatoya maze akabwira Desi ati ikintu nifuza nyine, ndifuza yuko uba wishimye, ndifuza rwose kugira umunezero. Nuba wishimye ubwo nyine uzaba wanyishyuye, niba kandi kukwigisha guteka biri mu bintu bishobora kugushimisha cyane rwose nzajya nza ahubwo buri munsi. Desi rero ahita aseka ati rwose ntakubeshye n'uyu munsi ndishimye, nta kuntu ntakwishima ndi kumwe nawe. Ahita rero asa amwegera agiye kumusoma, maze rwose Amaha akireturuva bari bagiye gusomana neza neza, agahita yikanga maze agahita abwira Desi ati ubu byatunganye, iminota 5 yashize. Bahita nyine batandukana nyine, agahita yegera aho aba atekeye. Barateka rero maze bikarangira, bagategura ameza nyine bagasangira, ibisigaye bakabishyira muri firigo maze rwose Amaha agataha. Gusa nyine iruhande rero igihe rwose Amaha aba yagiye gufasha Desi guteka, Mike we aza kumureba, aza rero agakomanga maze Kahore akamufungurira. Kahore aramubaza ati wowe urinde? Mike ati ubuse naba nayobye cyangwa rwose ndahanyaho nakabaye mba?
Kahore ahita amubwira ati ibyo ninjye nakabaye mbikubaza, nakabaye nkubaza niba ari uje hano koko cyangwa wayobye. Mike rero ahita abaza Kahore ati Amaha arahari aba hano? Kahore ahita amubaza ati wowe se kandi urinde? Mike ati nitwa Mike. Kahore ahita asubirwa, ahita nyine yijima, maze akamusunika amusubiza hanze ngo afunge, ariko uyu musore akamurusha imbaraga akinjira mu nzu. Uyu musore rero ahita arakara ati ariko se urugendo rwose nakoze kugira ngo nze kureba Amaha, none ngeze hano ntabwo ushaka ko mubona? Ahita rero yinjira mu nzu yihuta cyane rwose, maze Kahore akamubaza ati ariko uri kugenda mu nzu yawe cyangwa ntabwo uzi ko iyo nzu ari iyanjye? Ntabwo rwose wakabaye unsuzugura gutyo maze ukanyinjirira mu nzu ntanakwinjije. Mike ati umva, ndamutegereza uko byagenda kose ngomba kumubona. Aricara rero mu ntebe maze akimeza neza. Aba rero akimara kwicara rwose, Kahore ari kwibaza ati ariko ubundi telefone yanjye nayishyizeho ngo mpamagare, ubundi uyu musore hari ubumuntu afite wagira ngo neza ni inyamaswa. Koko rero uyu musore aba agira umujinya mwinshi cyane, nubwo rwose aba yicaye ariko umujinya ari wose ari kujya azunguza ikirenge. Amaha rero ahita yinjira, ariko nyine na Desi aba yamuherekeje. Amaha aba agikubita amaso Mike, maze agahita amubaza ati wowe ugeze aha ute? Atuje gukora iki? Mike ati nari nje kukureba, wibagiwe se ko uri fiyanse wanjye? Amaha ati ariko ntabwo ndi fiyanse wawe kuko rwose nta mpeta wigeze unyambika, ikindi kandi narakubajije ngo mu nteruro ivuga ngo ibyanjye nawe byararangiye, hari ijambo ririmo utumvise kugira ngo ndigusobanurire, n'ubu rwose reka mbigusubiriremo. Ibyanjye nawe byararangiye, ahubwo sinzi impamvu utabyumva. Uyu musore rero akomeza ati njyewe ariko ndagukunda, ntabwo rwose wandeka gutyo, njye nawe tugomba kubana, gute se wankora ibyo bintu? Kahore rero ahita abwira Mike ati ariko se wowe watuje, nta no kubona yuko ari kumwe n'undi muntu? Ntabwo se ubona yuko ari couple n'undi musore utari wowe? Mike ahita abwira Kahore ati ceceka, si wowe ndi kubwira, maze agahita abaza Amaha ati koko se ibyo bari kuvuga nibyo? Desi rero ahita amuca mu ijambo ati cyane rwose ibintu bari kuvuga nibyo. Ati hoya mwese nimuceceke, ndashaka kumva iryo jambo rivuye mu kanwa ka Amaha. Amaha ahita amubwira ati yego ibintu bari kukubwira nibyo, uyu ni sheri wanjye. Ahita amufata no ku rutugu maze agahita anamusoma. Ahita rero yigendera akajya mu cyumba, agasiga abwiye Mike ati umva, genda rwose kandi ntuzagaruka aha ngaha kubera yuko rwose ubu mfite undi muntu nkunda, ntabwo rero njye nawe rwose bishoboka. Amaha rero uba urakaye rwose aragenda maze agahita ajya mu cyumba agahamagara mama we ati ariko se mama, ni gute wankora ibi bintu? Urabizi rwose naje hano mpunze Mike, none waranze n'ubundi umuha aderesi yanjye kugira ngo aze kundeba, kubera iki rwose wankoze ibi bintu? Kubera iki wamurangiye aho mba? Narabikubwiye ko rwose Mike ntamukunda, Mike si umuhungu mwiza, uzi ko Mike anywa ibiyobyabwenge? Mama we ati nibyo se koko mwana wa? Ati cyane cyane rwose Mike ni umuhungu mubi, ahubwo rwose warampemukiye kumurangira hano. Mama we ati sinabimenye, ntabwo rwose namenye ko ari uko bimeze, ntabwo rwose mba narahamurangiye. Muri salo rero ho Desi afata Mike maze akamusohora ati genda dusohokere mu nzu, kandi rwose ntuzagaruka ahantu utatumiwe. Mike rero ahita abwira Desi ati ndagiye, ariko rwose ndakureba n'amaso abiri, ntabwo nyine nakurekera umukunzi wanjye gutyo. Umunsi wakurikiye rero Amaha asubira kwigisha Desi guteka. Baba bari mu gikoni nyine bari gukata ibyo bagomba guteka, inyanya, ibitunguru n'ibiki byose, kumwigisha uko bagomba kubikata. Maze Desi akabaza Amaha ati ariko ubundi ninde wakwigishije guteka? Amaha ati ni mama wanjye, niwe rwose wanyigishije ibintu byose nzi. Desi rero aba akomeza kwirebera rwose Amaha, amureba mu maso, amugenda iruhande, uko Amaha ateye intambwe nawe agatera intambwe.
Amaha rero arahindukira maze agasanga uyu musore ari kumureba cyane kandi rwose begeranye cyane, barebana rero mu maso maze noneho bakireturuva basomanye. Melissa rero ahita yinjira yikoroza maze bagahita batandukana, bahita nyine bikomereza guteka rwose nkaho nta cyabaye. Bamara rero guteka maze Amaha agategura ku meza, amara gutegura maze Desi akajya gufata amafunguro, naho Amaha akaba ari gukoropa, ari gutunganya nyine ahantu hose mu gikoni ndetse no muri salo kuko haba hari umwanda mwinshi. Desi ahita amubwira ati umva, va muri ibyo ngibyo ngwino ahubwo twisangirire. Amaha aramubwira ati hoya, ntabwo rwose uyu munsi mfite gahunda yo kurya, ahubwo reka nyine nkore amasuku hano mpatunganye. Melissa rero araza maze agahita abwira Amaha ati se burya nyuma yo kuba rwose uri umukozi wo mu gikoni, noneho rwose ubaye n'uwo gukoropa? Ati cyakoze rwose akazi uragashoboye, koropa cyane rwose ndabona ubishoboye. Ahita agenda akicara rero imbere ya Desi ashaka nyine gufata ku mafunguro ye. Desi aramubwira ati umva, ugenda ufata ayawe, aya ngaya rwose ninjye bayateguriye ntabwo ari wowe. Amaha rero nawe ahita abwira Melissa ati none se niba ubangamiwe nuko rwose ndi gukoropa, kuki utaba wabikoze kandi uri umukobwa? Urabona ukuntu hano hantu hose haba hari umwanda, njyewe rero mbikora mbikunda, ntabwo rwose nasiga umwanda muri runo rugo. Melissa rero aragenda agafata ibyo kurya maze agahita avuga ati cyakoze ibi byo kurya biraryoshye koko, rwose muzi gutegura. Hashira iminsi rero maze Desi agaha gahunda Amaha yo kumusohokana kugira ngo rwose bajye kuganira. Baragenda rero bakajya gusangira maze Desi akabwira Amaha ati rero Amaha ndagukunda cyane rwose, kandi nifuza ko nyine waba umukopine wanjye. Amaha nawe ati nanjye rwose ndagukunda, ariko nanone wibuke ko rwose ufite undi mukobwa uba mu nzu yawe, urumva ko rero rwose bitashoboka. Yego ndagukunda, ariko nanone sinakwemerera kuba umukopine wawe. Desi ati uriya rwose mwihorere, mufata nk'udahari. Amaha ati hoya, njye ntabwo namufata nk'udahari kuko arahari. Baraganira rero maze bagataha nyine, Desi agatahana Amaha. Umunsi wakurikiye rero mama wa Amaha aramuhamagara maze akamubwira ati rwose mwana wanjye, njyewe rwose nkeneye ko ukora ubukwe, ntabwo rega nifuza yuko uzamera nkanjye maze ukazasaza rwose udashatse, ndifuza ko nyine ukora ubukwe. Ariko ubundi wabyemeye maze ugakora ubukwe na Mike? Amaha ati narabikubwiye mama, Mike ni umuntu mubi, ariko noneho rwose ndagira ngo tuze kubera ko ubu ngubu ufite undi musheri mushya. Mama ati ko waba wihuse cyane se, waba uvuye mu rukundo rumwe ugahita ujya mu rundi, ugahita ubona umusheri byihuse gutyo? Ariko ibyo nta kibazo, nta n'icyo bimbwiye, ahubwo ndashaka guhura rwose n'uwo musore maze tukavugana ku byerekeranye n'ubukwe. Amaha ati nicyo rero cyawe nanga rwose mama, ukuntu uba wihuta, ibintu byose urabyihutisha. Mama ati nuko bimeze rwose, ahubwo ndashaka gahunda byihuse rwose kuko ndashaka kubona uwo mukwe wanjye. Nyuma rero y'iminsi mikeya Amaha aba yibereye mu rugo maze yajya kumva umuntu arakomanze, ajya gufungura rero dore ko rwose aba aniteguye nyine no gusohoka, maze agahita asanga ni Mike. Ati Mike uracyashaka iki hano? Mike ati ndagukumbuye sheri, ndagukumbuye kandi ndagushaka mu buzima bwanjye, ntabwo rwose nshaka kumba kure. Amaha ati umva nkubwire, nakubwiye ko mfite undi muntu nkunda, nakubwiye rwose ngo mvira mu buzima, sinzi impamvu utabyumva, sinzi ikikugora. Baba rero bakiri gutongana maze Desi akaba araje, ahita asa rero agaparika imbere yabo neza neza. Amaha ahita yigendera agasanga Desi, agahita yinjira mu modoka, bahita bifungira imiryango bakigendera, maze Mike agasigara ahagaze aho ngaho. Umushiha uramwica koko, noneho abona ko ibintu rwose biri seriye. Amaha rero ndetse na Desi baba bigiriye rwose kwisangirira muri ya resitora nyine bose baba bakunda.
ubu rwose baba basigaye basohokana umunsi ku wundi. Nubwo nyine Amaha aba abangamiwe nuko rwose uriya mukobwa akiri mu rugo rwa Desi. Hashira rero iminsi maze mama wa Desi akaza nyine nk'uko aba yarabimusezeranyije. Araza rero akigera mu rugo agasanga Melissa aracyahaba. Ntatindiganya ahita agenda agafata varize ya Melissa maze agahita amubwira ati nsohokera mu rugo, mvira mu rugo rw'umwana. Melissa ati ariko uru rugo rwose nanjye ni urugo rwanjye kuko ni urw'umugabo wanjye. Mama wa Desi atumva nkubwire, ntabwo umuhungu wanjye yashaka umukobwa umeze nkawe, nta mpeta yakwambitse, nta n'ubwo yigeze agukwa, ntabwo rero ari umugabo wawe rwose, ubwo wibeshye. Akurura rero ibivarize bye maze akabishyira hanze. Melissa aba ari kumusaba imbabazi, ariko rwose mama yamubwiye ati ntabwo uri bwongere kurara muri iyi nzu. Baba rero bari hanze nyine, mama wa Desi ari kubwira Melissa ati sohoka agenda vuba ava muri iki gipangu, maze Desi akaba arinjiye. Melissa arahita avuga ati sheri, ati ngwino rwose untabare, mama wawe yaranyirukanye, ngize Imana uraje. Desi ahita amubwira ati umva, mvira mu rugo rwose nanjye nari narakurambiwe, ahubwo rwose mama arakoze. Melissa arahita atungurwa maze ati rwose mbabarira umbwire ibyo ngomba gukosora maze mbikosore, ariko rwose ndagukunda ntabwo nagusiga. Desi atumva nkubwire, ubuzima bwanjye rwose wabuhinduye umuriro neza neza, ubuzima bwanjye warabwangije, mbabarira rwose ugende kuko n'ubundi nta byishimo biba muri iyi nzu, iyo ntacyo uba wagira ngo ntacye mu muriro. Rero nanjye nari nkurambiwe bihagije, genda rwose kuko nta nubwo nkigukunda, mfite undi muntu nkunda kandi nawe urabizi. Baramusohora rero maze akagenda, gusa nyine agenda arira kandi akagenda ababaye. Desi rero ahita ahamagara mushiki we, ubwo ni Kahole, maze akamubwira atumva ati mama rwose amaze kunkorera ibintu bitangaje, amaze kwirukana wa mukobwa wamviriye mu rugo, rwose yari yarananiye. Kahole arishima maze agahita yiruka ajya kubwira iyi nkuru nziza Amaha. Ati Amaha, ntabwo wabyumva, uzi yuko mama wacu amaze kwirukana wa mukobwa, ubu rwose Melissa yavuye mu buzima ndetse no mu nzu ya Desi. Ndakeka rero noneho nta kintu kigutangira ufite, kubera ko wambwiraga yuko aricyo kintu cyonyine kigutangiriye. Amaha abaza Kahole ati nibyo se koko yagiye urabizi neza? Kahole ati cyane, musaza wanjye niwe ubinyibwiriye kandi rwose ntabwo ajya abeshya urabizi. Amaha rero ahita yishima maze agahita ahobera Kahole ati ni ukuri ko Imana ngize amahirwe, nibaza ukuntu mama rwose azaza ambwira ngo arashaka kureba uyu musore maze nkamumwereka nanjye ntarafata icyemezo, kuko numvaga nyine ngifite gushidikanya, nubwo yego twasohokanaga kandi musaza wawe ndamukunda cyane, ariko nari ngifite gushidikanya kubera nyine uriya mukobwa wari ukiba mu nzu ye. Ariko rwose ubu noneho byo uba uri neza cyane, noneho rwose nabona icyo mbwira mama wanjye. Kahore rero nawe ahita yishima maze agahita amubwira ati mva, ndabishimiye, ubu rwose mwisanzure mujya musohokana uko mushaka, nushaka ugenda urareyo, ati mbese ubu ngubu noneho rwose ni amahoro masa. Umunsi wakurikiye rero Desi arongera agasohokana Amaha. Noneho rwose Desi abwira Amaha ati wa mukobwa nyine yagiye. Amaha ati nabimenye, Kahole yabimbwiye. Noneho rwose baba bafite ikintu cyo kwishimira, barasohokana bagasangira bakishima, maze bari gutaha Desi akabwira Amaha ati noneho rwose ndashaka kukubwira ko ngukunda, iyi ni inshuro ya kenshi mbikubwiye, ariko noneho menya ko mbikubwiye nta n'ikintu kintangira. Ubundi bajya kumbwira ko nyine hari umukobwa uri hagati yacu, ubu nta muntu n'umwe uhari, ni njye nawe, ndagukunda cyane. Amaha ati nanjye ndagukunda cyane rwose, ikindi kandi ndifuza ko uzahura na mama rwose arashaka kukubona, naramukubwiye nyine bihagije, arifuza rero nawe kukubona. Desi ati nta kibazo rwose. Barahoberana rero maze Desi akamusoma noneho rwose yitonze. Hashira iminsi mike rero maze Amaha akajyana Desi kumwereka mama we.
bajya iwabo rero maze rwose mama wa Amaha akishimira Desi cyane, atangira nyine kumubaza bya bibazo nyine ababyeyi babaza abasore bose, ati none se ukora iki? Desi akamubwira ati ababyeyi bawe se? Desi ati rero rwose ntabwo nigeze ngira ababyeyi babiri kubera ko papa wanjye sinigeze mumenya, nakuze nyine mbana na mama wanjye gusa. Mama rero wa Amaha ababaye cyane ahita amubwira ati muhuje rwose ubuzima n'umukobwa wanjye, umukobwa wanjye nawe ntabwo yigeze abona urukundo rwa papa we, gusa nyine hari ikintu nshaka kugusaba, utitaye ko nyine mwese mumeze kimwe, ariko ku mukobwa wanjye nahoze nifuza ko rwose umugabo we yazaba ari umugabo umwitaho by'umwihariko, maze agafata inshingano za papa we agafata n'iz'umugabo we. Nuko rwose ndakwifuza ko uzabaho papa we atabaye, maze rwose ukamwitaho ukamukunda kandi rwose ukamutetesha. Desi ati nubwo nanjye urukundo rwa papa ntarwo nzi, ariko rwose nzamukunda ntugire ikibazo kandi nzabera byose icyarimwe nk'uko ubishaka. Mama rero wa Amaha ahita abwira Desi ati rwose nkabona impamvu umukobwa wanjye yagukunze byihuse agahita ashaka no kukunyereka, biragaragarira amaso ko uri umusore mwiza kandi witonda, ndetse rwose mbahaye umugisha, biragaragara ko rwose ahazaza hanyu ari heza kandi urangaragarira mu maso nk'aho rwose waremewe umukobwa wanjye. Desi rero ahita aseka, maze uyu mumama agakomeza amubwira ati nzabasengera rwose maze Imana izabane namwe. Desi ati murakoze rwose mama. Desi rero na Amaha barataha, maze rwose bagataha mama wabo yabishimiye cyane kandi yabahaye umugisha. Desi rero ahita abwira Amaha ati rero rwose nanjye ndashaka kuzakwereka mama wanjye, ahubwo umwanya nyine akiri iwanjye ndumva rwose nazabahuza. Ikindi kandi ndifuza ko nyine mama wanjye azakubona, ariko nanone n'ababyeyi bacu tukazabahuza nabo bakamenyana kugira ngo rwose tuzakore ubukwe baziranye. Amaha rero ashima rwose iki gitekerezo. Desi rero abwira mama we rwose ko noneho ashaka kumuhuza n'umukazana wa nyawe, aramubwira ati rwose nabonye umukobwa w'inzozi zanjye, umukobwa nakunze, ndetse uwo mukobwa rwose anaziranye na mushiki wanjye, ni umukobwa w'umwana mwiza, mbese nta kintu rwose namunenga, rero ndifuza rwose kubahuza. Mama wa Desi rero arishima ati ndishimye cyane ahubwo kuba rwose noneho warabonye undi mukunzi no kuba warakize uriya mukobwa. Desi rero ahuza nyine Amaha na mama we. Mama wa Desi nawe rwose yishimira Amaha cyane, maze rwose akanabemerera ko rwose bazakora ubukwe nta kibazo. Gusa nyine haba hasigaye yuko mama wa Amaha ndetse na mama wa Desi na Kahole bahura, maze rwose bakaganira kandi bakanamenyana. Bapanga rero umunsi aba bombi rwose bazahura nyine nk'imiryango maze bakamenyana. Umunsi rero uragera maze izi famiye zombi zigahura. Mama rero wa ba Desi aba yicaranye nyine n'aba bana bose muri salo, baba rwose bategereje mama wa Amaha. Kahole rero bari kubwira mama wabo ati mama humura rwose, uzi mama wa Amaha ni umwana mwiza cyane, ameze nka Amaha gutyo mubona, muzahita rwose muhuza, ahubwo nta nubwo nshidikanya muzahita rwose muba n'inshuti mu buzima busanzwe. Mama wabo rero abaseka cyane ati rwose ndumva mfite amatsiko, ahubwo atinze kugera hano. Mama rero wa Amaha aratunguka, maze agikubitana amaso na mama wa ba Desi. Mama wa Amaha ahita avuga ati wowe ni wowe se uri hano, cyangwa nizere ko rwose atari wowe mbonye? Mama rero wa ba Desi nawe ati ni wowe se mama wa Amaha? Mama rero wa ba Desi ahita afata isakoshi ye atumva bana ba ndigendeye rwose, ahubwo niba rwose munkeneye ubwo muzansanga kwa Desi, uyu mugore nta kintu twavugana nta na kimwe. Aba bana rero bahita bahaguruka bose bayobewe rwose ibyabaye.
Amaha ati mama ni ibiki? Kahore nawe ati none se ma bigenze bite? Ni ikihe kibazo gihari? Ariko ntabwo mukwiye kugenda, twakabaye twicara ahubwo icyo kibazo rwose tukagikemura. Mama rero wa Badesi ahita ababwira atumva abana banjye rwose impamvu nta kintu twavugana n'uyu mugore. Uyu mugore mureba ni umugore wa papa wa Kahore. Kahore ati ni umugore wa papa wanjye. Ubwo ni nako nyine Amaha nawe aba ahise atangara ati none se mwese muraziranye? Ni ukuvuga se yuko Kahore ari umukobwa wa papa wanjye? Bose rero bumva rwose ibintu byagoranye, maze bagasaba ababyeyi kwicara maze bakabasobanurira. Baricara rero maze rwose bagatangira kubiva nyine imuzi uko byagenze. Mama wa Amaha ati rero nashatse rwose papa Amaha maze tumarana imyaka myinshi nta mwana rwose dufite. Gusa ntabwo yakundaga kuba mu rugo, yakundaga kuba nyine muri misiyo z'akazi. Yagiye yagarutse mu rugo rwose yabaga gakeya cyane. Mama rero wa Badesi nawe ahita akomeza ababwira ati rero nyine uyu mugabo twamenyanye rwose igihe nari maze kubyara Desi, nabyaye Desi maze rwose nicwa n'irungu kuko nari nifashije uyu mwana njyenyine. Umugabo wari waranteye inda namaze kumubwira ko ntwite, maze rwose ahita anyihakana ahita anigendera, sinongeye kumubona. Nkimara rero kubyara Desi rwose nari nihebye mfite ubwigunge bwinshi. Naho rero rwose namenyaniye n'uyu mugabo maze rwose araza twitaho, bwa bwigunge bwose nari mfite burashira. Nahise rero mbona rwose ari umugabo mwiza maze rwose dutangira gukundana mu gihe gitoya. Gusa ntabwo hashize igihe kinini nawe rwose yahise antera inda. Akimara kuyintera rero umunsi umwe rwose nari ndi kubusaka mu bintu bye maze mba mbonye ifoto rwose ye n'umugore we. Ni uwo munsi nyine namenye ko afite umugore. Narabimubajije maze ntiyampakanira, ambwira ko rwose afite umugore ariko ansaba imbabazi. Uwo munsi rero nahise menya ko ngiye kongera kubyara undi mwana nzarera njyenyine rwose udafite papa we. Mama rero wa Amaha nawe ahita akomeza ati rero rwose igihe wowe wabyaraga nanjye nibwo nyine nari ntwite inda ya Amaha. Gusa nyine kugira ngo ngewe menye ibyanyu narebye muri telefone ye maze nsanga harimo rwose videwo yawe nawe utwite inda nkuru rwose ubona muri mu rukundo. Ni uwo munsi rero rwose namenye yuko hari undi mugore yateye inda maze mbimubajije nabwo rwose ntiyabihakana. Gusa narababaye cyane, narababaye numva ndiyanze, numva nanze ubuzima. Kubera rero ukuntu ibyo bintu rwose twabishwaniye maze tukabishwanira igihe kinini, yavuye mu rugo nyine agiye kuza mu mujyi kugira ngo aze kukureba n'ubundi aba ari wowe mubana. Ku bw'amahirwe make rero akiri mu nzira rwose yakoze impanuka maze ahita apfa. Nuko yagiye nyine ntitwongeye kubonana. Byatumye rwose Amaha akura nta mwana, nta papa we abona. Ibyo bintu rero byatumye nkurakarira, narakurakariye cyane rwose wowe mama wa Desi, ku buryo rwose mba numva ntazigera nkubabarira kubera ko kuba umwana wanjye yarabaye imfubyi ni ukubera rwose wowe. Ni wowe rwose wantwariye umugabo maze rwose ukamvangira urugo. Ni nawe kandi watumye apfa, urupfu rwe rwose ndukugerekaho. Aba bana rero baba bumiwe bose rwose bakanuye. Amaha rero ahita abaza mama we ati ni ukuvuga ko rero njyewe na Kahore tuva inda imwe? Bati yego rwose mwebwe uko muri babiri muva inda imwe. Bahita rero kandi babwira Desi bati ntabwo ushobora gukora ubukwe na Amaha kuko ni nkaho rwose ari mushiki wawe, urumva ko rero mutabana. Batandukana rero rwose ibintu byananiranye kubera yuko Amaha aba ari kurira cyane ndetse rwose na Desi agahinda kamwishe kuko nyine baba batandukanye n'umukunzi we. Amaha rero arataha agatahana nyine na mama we kuko bose bafite agahinda kenshi. Amarira aba ari yose, abajya mu cyumba akifungirana ntafate amafunguro, nta kintu na kimwe afata. Mama we aramubwira ati mwana wanjye ntabwo rwose iri ari iherezo ry'isi, ntabwo kandi ubuzima bwawe burangiye kuba utabanye n'uriya musore. Uzabona undi musore kandi ugukunda kuko rwose uriya ni nkaho ari musaza wawe.
Amaha rero abwira mama we ati nkunda Desi cyane, sinzi ko rwose nabasha kumureka, ikindi kandi sinzi niba hari n'undi musore nabasha gukunda ukundi. Nanone kandi mbitekereje neza njyewe ndumva rwose Desi nta kintu dupfana, ntabwo dufite amaraso amwe, kubera yuko njyewe mfitanye isano na Kahore ariko ntabwo ndifitanye na Desi. Mama we ati hoya, ntabwo rwose mwabana byaba ari amahano, kubera yuko nyine urumva mwese ni nkaho ari musaza wawe. Amaha ati ni nkaho ari musaza wanjye nyine, ariko mu by'ukuri ntabwo rwose ari musaza wanjye. Desi rero nawe aragenda rwose akajya mu cyumba cye, maze rwose ubwihebe bukaba bwose. Ahamagara mama we rero maze akamubwira ati rwose mama, sinumva impamvu mutubuza kwibanira njyewe na Amaha, kuko mu by'ukuri ntabwo ikintu dupfana. Amaha rega ntabwo ari mushiki wanjye, ava inda imwe na mushiki wanjye, ariko njye nta kintu dupfana, rwose nta sano na rimwe dufitanye. Mama we ati ibyo bintu rwose birakomeye, ntabwo nzi ukuntu nabisobanura mu muryango. Desi atumva mugomba no kuzashaka rwose ko mubisobanura, kubera ko njye ndumva ntareka Amaha, uriya mukobwa ndamukunda cyane kandi rwose ntabwo nabasha kumwikuramo. Ku rundi ruhande ariko Amaha rwose aba yaranarakariye papa we cyane kubw'ibintu yabakoze. Mama we rero aramubwira atumva nkubwire, wirakarira papa wawe kuko rwose igihano yarakibonye, icyo yari akwiye nicyo yabonye. Ikindi kandi ntabwo rwose dukwiye kurakarira mama wa Kahore, kubera ko amakosa asaye ntabwo yari azi ko twe duhari. Amakosa yari aya papa wawe, ariko nanone ibyo twibitindaho kubera ko nyine ibyabaye byarabaye. Ikindi kandi papa wawe ntahari ngo tubimubaze. Desi rero yicaza mama we maze akamubwira ati rero rwose mama nkubwire, nta kintu na kimwe muri kuramira, kubera ko njye n'ubundi na Amaha twamaze rwose gukora urukundo, nta mpamvu rero nimwe dufite rwose yo kutabana. Ikindi kandi ndamukunda nawe arankunda, ikindi ntacyo dupfana mwese murabizi, nimushyire hasi rwose ibyo bintu muri kutubwira, kubera ko ntabwo ndi musaza we. Mama rero wa Desi yumva ibi bintu maze agahamagara rwose mama wa Amaha, aramubwira ati ibyabaye byose reka rwose tubishyire ku ruhande, ariko tugomba gushaka igisubizo cy'ibibazo by'abana bacu. Umuhungu wanjye yambwiye ko rwose bakoze urukundo, sinumva rero impamvu twababuza kubana, kandi nyamara n'ubundi ikigaragara cyo nta sano rwose y'amaraso bafitanye. Ibi bintu tuvuga ngo abandi bantu bazavuga ngo iki, ntabwo rwose twakagombye kubigenderaho, reka ahubwo tugendere ku byo rwose abana bacu bashaka. Mama wa Amaha abwira mama wa Desi ati rwose Amaha nawe yaransaranye, akunda cyane umuhungu wawe, ntabwo rwose akirya ntakiryama. Sinumva rero wa mugani impamvu twabangamira abana, reka rwose tubahe uburenganzira bwabo maze bakore ibintu uko babyumva. Aba babyeyi rero bemerera rwose abana babo ko bakomeza gukundana. Hashira iminsi mike rero maze Desi akajya kureba Amaha. Amaha nyine aba yaragarutse, yarongeye kubana rwose na Kahore. Desi rero arakomanga maze Kahore akamufungurira. Desi ahita amubwira ati ndashaka Amaha, reka muhamagara, ari mu cyumba. Aragenda rero akamuhamagara maze agahita ababwira ati reka mbe ngiye mu gikoni nimube muvugana. Desi rero abaza Amaha ati umeze neza? Amaha ati yego. Amaha ati none se umeze neza? Desi ati hoya, ntabwo namera neza rwose tutari kumwe, meze nabi ahubwo cyane. Amaha rero ahita ahobera Desi akamubwira ati nari ngukumbuye cyane rwose. Desi ati nanjye nuko rwose nari ngukumbuye. Ahita rero akora mu mufuka maze agakuramo impeta, ahita apfukama. Igihe Amaha nyine aba akiri kwibaza ibyabaye, Desi ahita amubwira ati wansezeraniye rwose kutazigera unsiga, wambwiye ko uzaba iruhande rwanjye ibihe byose. Amaha ati none se urashaka kunsaba ko naba umugore wawe?
Desi ati cyane, ndagukunda cyane kandi ntabwo nabasha kubaho rwose udahari, ndifuza rero rwose ko wambera umugore, binyemerere rero kugira ngo rwose nishime naho ubundi nta byishimo na bike mfite. Amaha rero ahita amubwira ati yego ndabyemeye, yishimye cyane, maze Desi agahita amwambika impeta, arahaguruka bagahoberana maze bagasomana. Kahore agaruka rwose asanga umuntu bari gusomana ikiganza yakimanitse, maze agahita abona ko bamaze kumwambika impeta, ahita avuga ati mbega ibihe byiza, nakifuje ko rwose ababyeyi bacu bari kuba bahari iyo tuba twabimenye maze tukabatumira, gusa nyine ndabishimiye rwose. Barakomeza bakihoberanira bakisobanurira, nta n'ikintu na kimwe bamubwira kuko rwose ntabwo baba bari kumwumva. Amaha rero abwira Desi ati ndagukunda by'iteka ryose. Desi nawe ati nanjye ndishimye rwose kuba noneho ndi kumwe nawe. Inkuru yacu y'urukundo rero naho tuyisoreje, mwakoze kuyikurikira. Niba ukunda inkuru z'urukundo zica kuri Zasha TV, ntukagende udakoze subscribe, like, share na comment. Ni inkunga ikomeye kuri jyewe. Ndabakunda cyane rero nk'ibisanzwe.